ahangaha rwose washya ucunze nabi washya. Nuko ngo wabonye ko washya. Eshatu enye eshanu eshatu zirindwi. Agashami kariho inyanya Buretse gato uko ruzamuka niko ruteje, uko ruzamuka niko ruteje, uko ruzamuka niko ruteje, uko ruzamuka niko ruteje gutyo gutya. Ubwo rero tugenda duhinduranya imiti kugira ngo za ndwara zacu zitatumenyera. Ngira ngo ubu ngubu turi gukoresha witwa Waria. Yego. Ni umuti urimo metaraxile, ni umuti urimo metaraxile na makozebe. Bivanga umuntu wateye roketi ku munsi wa mbere nahindura. Umuntu wateye roketi ku munsi wa mbere nahindura. Nari amati twita ngo ni amadetane nayo. Yego. Niko dukunze kwita cyangwa amati yoyefu. Ugomba kugenda ukajya muri farumasi veterineri hariya bacuruza imiti ukabasobanuza ati ese kaje unateye wenda makozebe murampindurira uwo. Bakunzi ba Mr Tech Rwanda ndabasujeho muri hose, ndabasuzerera n'abifuriza ibihe byiza, abari mu Rwanda, abari muri Canada, abari muri Amerika, abari mu Burayi, mu bihugu byose bya East Africa ndabasuje. Njya mbibona ko mudukurikira, njya mbibona ko muduha commentaire. Murabizi ko ibiganiro dukora ni ibiganiro by'ubuhinzi, ubuhinzi ariko bubyara bwa business. Ahangaha nkuko muri kubibona inyuma yanjye ni mu murima w'inyanya. Abo twatangiranye murabizi ko nagiye mbereka uko batangiye batera, uko bateraga imiti, inama bagiye batugira. Uyu munsi rero ndashaka kubereka icyiciro za nyanya zigezeho. Zirabura igihe gito zikera, ariko sindi bubivuge ko nyir'ubwite niuza kudusobanurira. Nukuvuga ngo abakoze subscribe ndabashimiye, n'abatarayikora ndabasaba ko mukora subscribe ku buryo inyanya zizajya zigera ku cyiciro nakora ikiganiro kikabageraho, nakora ikiganiro cyuhinga ibindi kikabageraho ku gihe. Ndabakunda rero, reka tuganire na agronome Ferina atubwire iki gihe inyanya zigezeho ukora iki. Ese harabura igihe kingana iki ngo zere kuko zifite ibitumbwe? Ese muri iyi minsi aritegura iki ko turi kubona nanone imvura ari nyinshi cyane, ari guhangana ate n'imvura? Ibyo byose ni ukuvuga ngo ni muri wa mujyi wo kugira ngo dukorere cash mu buhinzi, ni muri wa mujyi wo kugira ngo dukore ubuhinzi butari gakondo, dukureho cya kintu cyo kuvuga ngo ubuhinzi ntibwagutunga. Mumaze kubibona mu biganiro maze igihe nkora ko hari benshi busigaye butuze babayeho neza. Reka kubicisha amatsiko, reka twumve ibanga riri muri izi nyanya noneho zibura igihe gito zikera. Wongeye kwirirwa Ferina? Mwiriwe neza. Yego. Aha, ubu duherukana utwereka uko batera imiti mu nyanya, uko batera amafumbire. Uyu munsi naguse kuko abantu benshi bamaze iminsi bansaba ko nkora ikiganiro cyo kwerekana aho za nyanya zigeze. Niyo mpamvu naje rero nabonye ko zifite ibitumbwe, ariko uko nabisize siko bimeze. Nabisize mbona hasasiye ku nyanya, none ndi kubona warasasiye umurima wose. Ubwo muri no minsi rero yego ndumva ndi buvuge nko ku bintu nka bitatu bitandukanye. Yego. Muraza kunyihanganira narwaye amagripe. Yego. Ijwi nimumva ritameze neza munyihanganire. Barakwihanganira. Okay, murakoze cyane. Ndumva turi buganire nko ku bintu bigeze nko kuri bitatu cyangwa bine. Yego. Harimo bijyanye no kugusasira. Yego. Ngira ngo ubushize mwaje dutwarasasiye aka gace konyine. Yego. Kubera ikibazo cy'isaso. Naho hano murabona ko umurima wose usasiye. Urasasiye. Ikintu tuba twirinda rero ahangaha mu gusasira, tuba twirinda ko cya gitaka cyacu gikubita kigataruka. Mwitegereze neza. Yego. Murebe urunyanya rwacu hano. Urabona ko nta taka biriho. Yego, bari kubibona. Ukuvuga ngo imvura irakubita, murabona ko kandi imvura yabaye nyinshi. Mu butaka ngira ngo murabibona imvura ni nyinshi cyane. Murabona ko inyanya zikeye zisa neza. Icya kabiri ni ikijyanye no kuzirika. Ngira ngo ubwo muheruka ntago inyanya zari ziziritse. Murangira ngo muri kubona ko inyanya zigiye zifunze n'utugozi. Yego. Zigiye zifunze n'utugozi. Ubwo ko zizagenda zizamuka niko tuzagenda dufunga. Murabona ko hano twafungiye nko muri santimetero nka 30. Yego. Kwa kuruti wenda rwo hasi rwa rukomeye. Ariko ahangaha uko bizagenda bizamuka ni tuzajya tureba bigeze nko muri santimetero 30 nanone twongere dufunge kugira ngo urunyanya rwacu rutahura n'ikibazo cyo gukora hasi. Yego. Kandi uko rugumya ruzamuka ngira ngo muri kubibona uko ruzamuka niko ruteje, uko ruzamuka niko ruteje, uko ruzamuka niko ruteje, uko ruzamuka niko ruteja gutyo gutya. Ngira ngo wenda nk'urugero barebera nko kuri izi nyanya izi ngizi ziri hano. Yego. Izi murabona ko ari nkuru. Izi mu minsi mike yanganda abanyarwanda barazibona ko zakuze rwose. Yego. Murazibona. Ngira ngo hari abantu bazi inyanya zitwa nyirabunyanya. Izi mu isoko mujya muzisanga muzingana gutya bakazigura. Ariko izi ngizi F1 kizaba ari ikintu kinini cyane. Murabona ko uko ruteje ahangaha
iri ni ishami riteje, iri ni ishami riteje, iri ni ishami riteje, rirazamutse ngiri, rirazamutse ngiri, hahita hasokamo n'irindi ku rundi ruhande nako nuko nguko nuko bizamuka bizamuka. Yego. Ikindi rero nari mbabwiye ku kijyanye no kuzirika. Yego. Ariko ubwo ngubwo tuzagumya tugenda tuzirika. Murabona ko zigenda zizamuka, tugenda tuzirika uko zigenda zizamuka. Yego. Ikindi ni ikijyanye ngira ngo muraza kubona aha bari gutera imiti, ni ikijyanye n'iki kirere. Yego. Inyanya ni ikintu kiri très sensible, ni ikintu kitagira ubwirinzi ku kijyanye n'imvura nyinshi. N'imvura nyinshi. Ubwo rero tugenda duhinduranya imiti kugira ngo za ndwara zacu zitatumenyera. Ngira ngo ubu ngubu turi gukoresha uwitwa Waria. Yego. Ni umuti urimo metalaxyre, ni umuti urimo metalaxyre na mancozeb. Metalaxyre ni umuti wo winjira mu gihingwa ukaba wagenda ukanamanuka ukagera mu mizi, ubu ufasha hano kuri uruti. Ngira ngo nk'abantu bazi guhinga inyanya. Metalaxyre. Noneho undi ni mancozeb. Mancozeb ni uyu nguyu mubona usa n'umweru hano. Iba ari imiti ibiri ifatanye. Yego. Tuyita ngo ni systemique na contact. Ni ukuvuga ngo uwo mancozeb wo uhita ukora ako kanya, naho uwo metalaxyre wo winjira mu gihingwa. Yego. Ku buryo rwose nubwo twaba tumaze gutera ubu ngubu mancozeb ikavaho, ya metalaxyre yacu yamaze kwinjiramo, yahita igenda irwanya. Ngira ngo murazibona inyanya zacu rwose, murazibona nta kibazo zifitiye habe namba. Ubwo ikindi nakongeraho, yego, murabona nko kuri izi nyanya, nko kuri uru mu rukurikire. Yego. Kuri uru rukurikira. Urarubona neza. Uru runyanya urabona ko rwashamitseho amashami abiri kandi manini. Iri shami naryo ntago turireka ngo rizire cyane hano yambarare. Ni ukuvuga ngo turarizirika, iri ngiri naryo tuzarishakishe, naryo tuze turizamura amashami azamukira icyarimwe. Kuko iryo turiretse rigakora hasi, ntacyo twaba dukoze kuko ryazakwanduza na ryarindiriye. Uba wirinda ko zanduza zikora hasi zikandura. Kandi uko ziziritwe zizamuka, reba urwo runyanya urebe ibitumbwe rufite, reba uburyo rutejemo, rwegere rwose, rwegere rwerekane. Reba hera hasi gutyo uzamuka, reba nk'aka gashami kariho inyanya rumwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, eshatu, zirindwi. Agashami kariho inyanya buretse gato, zirindwi, umunani, icyenda, icumi na rumwe, n'ebyiri, n'eshatu, n'enye. Agashami kamwe. Dore n'akangaka, dore ni mu karebe, ntago ari amakabya nkuru. Dore n'akandi kaba kazamutse, dore n'akandi kaba kazamutse, gutyo. Yego. Yagama yacu rero icyo idufasha, iyo wahitayeho muri ubwo buryo bwose nababwiye, ukayikurikirana neza, sinsiba mu murima, mba ndeba uko bimeze, mba ngera hirya, mba ndeba hino, kugira ngo hatagira ikibazo kivuka. Ikintu cyatumye ngaruka, uribuka ko nza hari hasasiye igice gitoya. Ese agronome, igitekerezo cyo gusasira gutya umurima wose wari ugisanganywe, cyangwa se byatewe n'impamvu runaka, byatewe n'imvura yabaye nyinshi? Ahangaha abantu urumva badukurikiye bakeneye kumenya ngo nimpinga nzahita nsasira, ese bizagenda bite? Urakoze cyane. Nababwiye ngo iyi mvura igwa, murabizi nawe. Iyi mvura igwa yari mu gihe cy'imvura nkeya, nko mu uvomerera, wasasira bisanzwe ukazamura, kuko icyo gihe ntabwo uzasuka amazi, ko iyo tujya kuvomera uvomera ahangaha, nta nubwo ukoza ku mababi, buriya kirazira. Buriya no mu gihe cy'izuba ntabwo dukenera imiti myinshi y'intuza y'udukoko n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Dukenera udukoko cyane kurusha amafungicide. Urabona ko uvomera ahangaha, niyo mpamvu basasira kugira ngo amazi yacu atagenda. Uri kubyumva? Usasira kugira ngo amazi atagira gute mu gihe cy'izuba, tutayasukamo akahita yiyavapora akagenda. Mu gihe rero cy'imvura nyinshi nk'uku nguku, icyo gihe uriyeranja ukabikoresha ngaha, ugashyiramo itapi, kuko wibeshye gatoya ahangaha muri ubu butaka ubu ngubu ubona, nubwo tuba tutazi ibyabo, ntabwo haburamo amabakiteri, ntabwo haburamo maradifonje, indwara z'uduhumyo. Bivuga ngo nawe imvura yikubise hasi uhita ubona ko ugomba gusasira. Ni nk'itegeko. Ubwo nahise mbibona, ndavuga nti ahangaha rwose washya.
ucunze nabi washya. Ni ukuvuga ngo wabonye ko washya. Wahita ushya. byari byahindutse. Byari byahindutse, urabona ko zisa neza. Zisa neza. Urabona ko rwose amafaranga yariho ahangaha. Aha, urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo abadukurikiye bamenye yuko iyo imvura iguye bitandukanye no mu gihe cy'izuba. Ni ukuvuga ngo rero iyo ugiye guhinga inyanya, ubwo nazihinze mu kwezi gushize. Yego. Byanze bikunze nari nzi ko imvura izagira gute? Izagwa. Nari niteguye iyi tapi yanjye. Nari niteguye imvura yakubiseho hasi bwa mbere. Naje mu murima nari nimugoroba, yaguye nko kugeza mu gitondo, igeze nko mu masaa 7, nahageze saa 8. Nsanga aha hose hano na hejuru byabaye ibyondo aho hose byabaye ibyondo. Bwake mu gitondo kare nta kandi kazi. Ni ukuvuga ngo rero ugomba kuba witeguye isaso. Kuko uwibeshye gatoya imvura ikakumanukana ikagwa kabiri. Inyanya rwose ntizirindira ngo imvura ngo kabiri gatatu. Inyanya imvura igwa rimwe, utashyiraho imiti, utashyiraho isaso, bigahuriramo. Aha, ko numva harimo akazi, mfite akabazo k'amatsiko. Agronome, nkurikije igihe nagusuriye si igihe kinini, hari ibyagiye bikorwa, hari ibyo wagiye ukora, amafaranga wagiye usohora. Ese mu by'ukuri uzunguka? Gihe nicyo kibazo, izi nyanya ni zero uzunguka? Reka mbanze mbereka akabanga kamwe. Nababwiye nte reka ndebe nk'urunyanya rwateje hano. Yego. Reka dufatire, dore ngizi tuzifatire. Yego. Namwe muragereranya. Yego. Mugereranye. Ngira ngo abadamu bakunda kubiturusha. Ngira ngo izi nyanya z'ama F1, yego, z'ama hybride, cyane cyane nk'izi zagama, izi zicuruzwa cyane cyane mu maresitora. Nizandi zikorwamo amasalade, nizandi zikorwamo zikunze kuba zihenze. Yego. Ni ukuvuga ngo rero ujye hano ntabwo bafite uyareba n'umusaruro n'uruteje uko ruhagaze, n'uko urunyanya ruhagaze. Reba nawe wagira ngo ni igiti cy'inganzamarumbo, rufite imbaraga, rumeze neza, rutera umuti, nta kibazo. Ni ukuvuga ngo rero jyewe ntabwo bafite fotora na ziri urebe hirya hose ku nyuma yawe. Ni ukuvuga ngo jye nta kibazo mfite. Umusaruro ngira ngo murawubona. Kunguka uzunguka? Kunguka nzunguka. Okay, abakunzi badukurikira no kwanga baranyishyuje kuyabonze kureba aho inyanya zigeze. Murabibonye ko ibitumbwe byaraje, ababwiye ko ari gutera imiti, nanone yarasasiye. Bivuga ngo gusasira gutya byo yise tapi bituma inyanya ziwe zigira umutekano, yamvura ntibe yazica. Watubwiye ku kindi kintu cyo kuzirika. Yego. Ibanga riri mu kuzirika ni irihe kugira ngo bumve ko bagomba kuzazirika? Kuko abantu benshi arabona asuye mbona ntabwo bazirika inyanya ibi ntibaba babikora. Ni irihe banga? Reka dufatire nk'aha ngaha. Yego. Utegereze uru runyanya, urabona ko ruziritse. Yego. Urabona ko aha ngaha ruziritse. Ntabwo rushobora kurenga iki giti ngo ruze rwikubite hano hasi. Ni ukuvuga ngo ubwo tuba dusananirana n'ibintu bibiri. Tuba dusananirana n'ino tapi, dusananirana n'iki giti, n'uyu mugozi uriho. Urabona ko uru runyanya rufite imbaraga kugira ngo ruzakore hasi ntibyapfa koroha. Ariko byanze bikunze, reka tufatire nko kuri uru nguru. Uru runyanya urabona ko rwahengana. Uru runyanya uramutse utaruziritse uri kubibona, rwahita rujya hehe? Tubireba rwahita ruguhagara. Noneho ukurikije n'uno musaruro uriho uyu nguyu. Uyu kandi mu byumweru bibiri uyu nguyu. Izi nyanya utunguye tubona turaba tumeze nk'ibi bitumba. Yego. Mu byumweru bibiri turaba tumeze nk'ibi bitumba. Ni ukuvuga ngo rero ncunganwa no kuzirika aha ngaha. Urabona ko n'aya mashami abiri nayo nahise nyagarura ndayafata. Yego. Ubwo rero akazi kagiye gukurikira no kugenda nkurikirana mfunga. Bivuga ngo akazi karimo si kenshi none ugeranije n'akazi kamaze gukora. Akazi karimo ntabwo ari kenshi. Akazi karimo no kugenda nifungira, ncamo nifungira, no gutera imiti. Aha ngaha ntabwo bari. Ubwo kuki wahinduye imiti muri iyi minsi? Impamvu duhindura imiti, ngira ngo no kwa muganga bisanzwe ibi ngibi ngira ngo murabizi. Hari ibyo bita ama resistance. Udukoko tukamenyera iki? Tukamenyera umuti. Icyo gihe rero muganga akora iki? Araguhindurira. Natwe rero ni muri urwo rwego tubikora uko nguko.
ni ukuvuga ngo cyane cyane de maladie fongique, indwara z'uduhumyo, indwara ziterwa na bagiteri. Yego. Buriya nubwo tutagaragarira ijisho, ni utuntu tuzi ubwenge, ugatera umuti kakagenda kakihisha, kakisha kagaceceka, kakabanza kagaceceka, kakawumenyera. Watera ukagira ngo wagaruka ugasanga noneho ni amarorero. Icyo gihe rero uragacanga, gashaka kwihindura ugahita uzana undi. Yego. Bivuga ngo hari umuntu wigeze wandika avuga ko atera roketi. Uwo muntu wamubwira iki? Roketi yo ni mu bwoko bw'ama insecticide, yica udukoko. Yica udukoko. Iracyajyamo hano? Ahangaha twahinduye undi, turi gutera cetirizine. Ni umuti cetirizine niwe uri gutera none. Ndi gutera noneho. Bivuga ngo umuntu wateye roketi ku munsi wa mbere nahindura. Umuntu wateye roketi ku munsi wa mbere nahindura. Nari amati twita ngo ni amadetane nayo. Yego. Niko dukunze kwita cyangwa amati yefu. Ugomba kugenda ukajya muri farumasi veterineri, hariya bacuruza imiti, ukabasobanuza ati ese kaje nateye wenda mankozebe, murampindurira uwo. Barabikubwira baba bizi. Ejo nateye mankozebe ni mu mpindurire. Yego. Barahindura. Ejo bundi nateye igitenge, Oxcrole de cuivre. Yego. Oxcrole de cuivre. Yego. Bikunze kwitwa gitenge. Yego. Wenda ukayitera rimwe kabiri. Iki cyumweru kuri iminsi 7 ikikurikiyeho uguhita ushaka uburyo uhinduramo. Abankurikiye babyumve neza, ni uko wikomeza gutera imiti imwe kuko udukoko turayimenyera, ariko iyo miti ni uko ngo nimwe tuvuga ngo yica udukoko. Uyu munsi rero ikintu muri kubona nuko za nyanya naberekaga mu gihe cy'izuba no mu gihe cy'imvura zimeze neza. Icyo bivuze ni igiki rero? Ndashaka kubabwira ko guhinga inyanya nkuko nabibabwiye ku munsi wa mbere ni business. Ni nacyo kintu uzakomeza kujya mbabwira, ni business. Guhinga inyanya ni ukuvuga ngo ushobora kunguka nkuko muri kwibona, ariko ushobora no guhomba, nabyo birashoboka. Birashoboka guhomba. Yego. Ariko ibyo ni byini cyagihe bya bindi ari kiganiro twize kugirana na Mr Tech Rwanda. Muranakoze cyane, buriya ndabashimira kuba muhugura abaturage. Hari ikiganiro twize kugirana n'abantu, bya bindi ufata ikintu ukanaga hariya. Yego. Rya nk'amafaranga amaze kujyamo hano ni menshi. Kandi harabura gato cyane, nta kwezi kuri mugengo mbe usaruye. Ni ukuvuga ngo rero tekereza ugezemo hagati nko mu minsi 15 ugacika intege ukagenda ukigira mu bindi kakubaho. Ni ukuvuga ngo nibakurikiza inama bagira, buri munsi asura umurima we. Sa n'uvuga cyane kugira asura umurima we buri munsi. Yego. Urakoze cyane, sinzi nimba nibyo byangenzaga kuyombereke ko zanyanya nababwiye ko nzazikurikirana kugeza zeze, mbereke ko zazanye ibitumbwe, mbereke kuri hafi gusarura. Ni ukuvuga ngo zimaze ukwezi zitewe. Oya, zimaze amezi 2. Zimaze amezi 2 zivuye ariko mu ishashi, zivuye mu ishashi zijya mu gihoho. Nuko zimaze amezi 2 uzihumbitse. Zimaze amezi 2 nzihumbitse. Yego. Zivuye mu ishashi ari utubuto. Yego. Hanga zimaze amezi 2. Noneho ni ukuvuga ngo nyuma y'ukwezi urateganya gutangira gusarura. Nyuma y'ukwezi cyangwa nyuma y'iminsi 20 hari zaba zivaho. Yego. Nihe nama wabagira rero? Inama nagira abahinzi inshuti zacu, ikintu cya mbere na mbere, yego, ni ukujya mu buhinzi ubifite ku mutima. Icyo nicyo cya mbere, ubifite ku mutima. Ubuti jewe numva ngiye kujya mu buhinzi, ukatwegera tukagirana inama, tukaganira, ukadusura hano, ntago ari amakabya nkuru urabibona hano. Yego. Ukadusura n'ahandi, kaza tukajya inama, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Yego. Urakoze cyane, ukabigira ibyawe ugakurikiza n'amabwiriza y'abagoronome. Urakoze cyane, nicyo cyangenzaga kugira ngo abakunda Mr Tech Rwanda bongere barebe za nyanya aho zigeze. Muri kubona ko zazanye ibitumbwe. Abakunda Mr Tech Rwanda murebe ko ibyo mba nabemereye bikurikiza, byo kugira ngo njye kureba ibyo twiyemeje kubagezaho nk'abanyarwanda aho bigeze. Murabibona ko birashimishije, kandi shimira na agronome uduha inama, agronome witanga akatugira inama kuko muri kwibona hano. Ndabasaba gukora subscribe, nkabasaba gukora like, nkabasaba gukora share, kugira ngo umuntu wari we wese ukunda Mr Tech Rwanda, ukunda ubuhinzi, abone ibi biganiro, yige, abone ko mu buhinzi ushobora gukoreramo cash. Si ngombwa ngo uvuge ngo urakoramo miliyoni nyinshi cyane,
si mpamvu uvuye ngo urahita uguramo amamodoka, ariko azaza. Byose ni intangiriro, ni nacyo kintu kiba kingenza kugira ngo mwumve ko mu buhinzi harimo amahirwe, kandi nabyo tubyerekane, bibe bya bintu byo kuvuga ngo ni ku munwa gusa. Nkuko muri kubona izi nyanya zirenda kwera, nkuko muri kubona izi nyanya zirabura igihe gitoya zigatangira gusarurwa, kandi murabona ko ni inyanya zishimishije cyane. Nabakunda rero, namwe murankunda murabinyereka. Stay tuned, naho mu biganiro byacu by'ubutaha kandi nakagaruka.